abafana ba Rayon Sports barakoze kudushigikira barakoze kutuba hafi natwe twageze kuvyo twabijeje tubaye intsinzi tubaye igikombe eh ndishimye cyane buri byishimo ntaga ari byanje ngenyine ni by'abanyarwanda muri rusange I'm so happy and my happiness right now I can't explain how I'm so happy man for sure I'm more than excited this is what we've wanted and I'm so glad we are looking forward for confederation next season jambo nababwira n'ukomeza kudushyigikira natwe turi tayari kubereka uko dushoboye kandi tuzabashimisha nkuko twabikoze yes vp Ishimo yizishye cyane.